irambuye cyane ngo wenda tuzoze kwisubiramo undi munsi rizoba rigiye kubisoma, ariko ni ukubwiriza ducakura gusa kuko umwanya ni mugufi, ariko ibintu ni binini. Rero natekereje ko tuganira ibintu bitatu by'ingenzi umukristo agomba kumenya, cyangwa se ibintu bitatu by'ingenzi umukristo wakijijwe agomba kumenya. Turagenda tubikurikirana hariya kuri screen. Ibyo bintu bitatu cyangwa se ubuzima bwa Kristo mu muntu wakijijwe ni ibintu bitatu gusa. Icya mbere, umurimo wa Yesu Kristo mu itorero cyangwa se mu twebwe. Umurimo wa Yesu Kristo, nshuti bavandimwe, hari igihe twirukira mu bintu byinshi bitandukanye ariko ntituvuge ukuri kuri muri Kristo Yesu guhesha umuntu wese kubatuka, kuko ijambo ry'Imana nibwo buzima gusa. Kandi iyo umuntu amaze kumenya akamenya ngo aha iyi ntambwe nayigezemo, azamenya isigaye uburyo yitwara. Ariko ikibazo twagize ibintu byo gusa nkaho tugiye hejuru cyane, titumenye intambwe, ukaba wobaza umuntu ukamaze ati se warakije, kubera ko yizi ingeso nyinshi akaba yocikana tisimbizi. Noneho kandi yarakijijwe, yaravutse bwa kabiri, ntamenye ko ntabashe gutahura tinarakijijwe, ariko ubuzima bwo muri Kristo Yesu sindabasha gutungana. Undi nawe akaba yotungana, akaba yoba yarakijijwe ariko akaba yarabashije gutungana, ariko ntamenye icyo akora, ntamenye musigaje ikinaka tibishoboka. Rero tugasa nkaho tuvangiwe mu buryo bw'Ukristo. Niyo mpamvu jewe natekereje kugira ngo mvuge gato ngatindeho umuntu wese yirebe ko yamaze kukamera. Bavandimwe, hari ibyanditswe nshaka kugira ngo dusome. Pastor, dufatire Bibiliya. Turasoma muri Yohana icyambere ya muri Yohana wa mbere igice tubanza dusoma Abaroma, please. Tubanza dusoma Abaroma igice cya 8 kuri 15. Abaroma igice cya 8 kuri 15. Aravuga ngo Abaroma igice cya 8 umurongo w'15. Yego. Fite biri jambo ry'Imana. Aravuga ngo Mwuka mwahawe suwo kubashira mu buja. Umwuka mwahawe suwo kubashira mu buja, ngo musubire mu bwoba, ngo musubire mu bwoba, ahubwo mwuka mwahawe nuwo kubagira abana b'Imana. Ahubwo umwuka mwahawe nuwo kubagira abana b'Imana, agatuma dutakambira Imana tuti Aba, ni ukuvuga ngo data. Mwuka ubwe niwe utwemeza imitima ko turi abana b'Imana. Ubwo turi abana bayo rero, ni natwe yagereye umunani. Koko Imana izaduha umunani, ndetse tuzawuhana na Kristo. Rekera aho ngaho, iri ni ijambo ry'Imana, ariko muri Bibiliya yera bizivuga ngo kuko mutahawe umwuka w'ububata ubaheza mu bwoba, sibyo? Ngo ahubwo mwahawe umwuka ubatakisha ngo turi abana b'Imana. Fide voice kuko mwahawe umwuka w'ububata ubasubiza mu bwoba, ahubwo mwahawe umwuka
ubahindura abana b'Imana Ego. kudushakisha uti abana Abada. umwuka w'Imana ubwe ahamanya n'umwuka wacu yuko turi abana b'Imana. Asana. Ushaka barekera. Dusubire nanone dusome icyanditswe kiri aha muri Yohana igice cya 3 umurongo wa 2. Igice cya 3 umurongo wa 2. Yohana uji. Yohana wa mbere. Urwandiko rwa Yohana. Abatashobora kubikurikirana kuri screen. Yohana wa mbere. Nimurebe urukundo ruhebuje data wa twese yadukunze. Nimurebe urukundo data wa twese yadukunze. Rwatumye twitwa abana b'Imana. Rwatumye twitwa abana b'Imana. Kandi niko turi. Kandi niko turi. Ico gituma abisi batamumenya kuko batayimenye. Amen. Amen. Ibindi ndagenda mpambi baheze gaho. Bavandimwe, itorero abakristo bakijijwe ikintu kitari cyo gushidikanyaho na busa. Ikintu kitari cyo gushidikanyaho na busa. Umuntu wese wakiriye Kristo akakira Kristo mu mutima we n'umwana w'Imana. Amen. N'umwana w'Imana. Amen. Ibyo hariho ibihamya byinshi cyane muri Bibiliya. Umuntu wese atotati uwakijijwe wese. Bibiliya izitanga formule yo gukizwa ugatangana nawe yoroshe cyane. Ikaba ivuga ngo ni watuza akanwa kawe ngo ukizeza umutima wawe ngo uzakizwe. Ni watuza akanwa kawe ukizeza umutima wawe ngo uzakizwe. Ngo kuko umutima ari umuntu yizeza, akanwa nako kagatura ibizabereye mu mutima indani ngo arakizwe. Noneho rero ikintu gikomeye kiza gishidikanisha abantu ukubunyi nobabwira ngo ese mwarakijijwe timwakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, mwovuga ngo yego twaramwakiriye, si byo se? Ariko ubu nobabwira ngo ninde witeguye kuzoja mu ijuru, uzoja mu ijuru, mwongera ngo tubizi. Inyigisho zigora. Umuntu wakijijwe yahawe ubugingo bwa Kristo, kuko mu Baroma havuze ngo umwuka w'Imana ubwaho ngo ahamanya n'umwuka wanjye. Wanasifiwe? Amen. Ngo kuko ndi umwana w'Imana, ngo kandi ko ngo niko turi. Igitabo cy'ijambo ry'Imana pastor araza kugisoma muri Yohana igice cya 3 umurongo wa mbere. Hariya ijambo ry'Imana riza rivugayo rikavuga ngo bakungu ubu noneho, niko kivuga kino ijambo ry'Imana, ubu noneho turi abana b'Imana. Yohana yandikaga aha yandikira abantu babaga mu ruhira, bari abakristo bakijijwe, ariko bavuga ngo Yesu azagaruka, bakaja mu maganya, bakaja mu bwoba turarimbutse. Donc tibamwe ashaka kubahugura ababwira yuko bakijijwe, Kristo yoza yobajana mu bwami. Kuri ubu kwitegura Kristo ntabwo tubizi umuntu agiye gupfa. No, ariya n'amatekera ngoye nta mwami uhari. Ariko ubuzima bwa Kristo kuba naramwakiriye kwiye kugendana umutima ufite ubushizi bw'amanga, vuga ngo ndi umwana w'Imana nubwo yoza nobe mfite ubushizi bw'amanga. Sinzamenya impamvu abakristo bagendana itegeke na confidence nke kandi bafite ubugingo. Bibiliya ivuga ngo ufite uwo mwana ngo ufite ubugingo, ngo kandi ubugingo afite ni ubw'iteka. Ni ubw'iteka. None ni gute tubugira temporary? Kubera iki tuza dutekereza ko ari temporary ubugingo Kristo yatanze mu bwami?
ngo akazamuka, ngo niko natwe yatuzuye ngo muri we, ngo aratuzamura aho ni mu ba Efeso igice cya 2, ngo aratuzamura ngo atwicazanya nawe ngo mu ijuru, ngo mu buryo bw'umwuka, ngo turi muri Kristo. Paulo we arongera arabivuga, aravuga ngo nubwo imibiri yacu ipfa, nubwo yo tubabaza, ngo ariko imitima ifite ibyiringiro ngo pfa kuzobona umwana. Nubwo nobabarira muri uyu mubiri, nubwo noceka intege, no ndi umwana w'Imana. Niki cyo duhungabanya bavande? Ni ukubera iki dushidikanya? Iki kintu cyo gushidikanya cyarango ikirangiza ijoro bugacya. Uburyo umuntu usanga ariko ugasanga arashidikanya, tazi yuko azojamo. Bavuga ngo igikuba kirakira akagira ubwoba. Kristo yaduhaye umwuka w'ubwoba udusubiza mu bana, ahubwo twahawe umwuka w'imbaraga udutakisha ngo abadata. Bavandi gukizwa biroroshye. Yesu yabwiye Nikodemo baganira ku gice cya 3 kizakozwe n'iki, aramubwira ngo se ni gute umuvandimwe, urumva nawe yari yakonfusingwe. Yesu yamubwiye ngo yumvise amakuru ya Yesu, yumva n'ibyaha yakora, aratekereza turiya bari bose zogenda gute kuri abandi. Aravuga ati sawa, reka musange ari mubaza. Aramubaza ati se ni gute umuntu yoja? Yesu aramubwira ngo ni ukuri umuntu utazaba ubwa kabiri ngo ntabasha kubona ubwami bw'Imana, ntabasha kubona ubwami bw'Imana. Donc ese uwavutse ubwa kabiri arashobora kubona ubwami? Igisubizo kiroza ni ye, ntashobora kubona ubwami bw'Imana. Ariko uwavutse ubwa kabiri ni umwana w'Imana, ntiyazawe ukundi, ahubwo yazawe n'Imana yawe. Bavandimwe, iki ni ikintu cy'ingenzi. Niyo mpamvu navuze iki ni ikintu cy'ingenzi muri Bibiliya yose. Umukristo wese akwiriye kumenya. Yego, kuba umwana ndaza kuvuga icya kabiri nacyo mucyumve. Iki ni ikintu cy'ingenzi kitogushidikanisha aho waba uri hose, uko waba umeze hose. Gusa kuba waravutse ubwa kabiri, ukavuka ubwa kabiri ukakira Kristo, ukaba wapfukama basi n'isaha imwe ukavuga ngo data I love you, ukazamura amaboko, ukamenya Kristo, ukamwakira, ukamwizera, ukavuga ngo umwana n'umukiza w'ubugingo bwawe, ntateka uzocibwa, uri umwana w'Imana. Amen. Yesu yose nyine ibihe byahinduka muri abana b'Imana. Umukristo wese ni umwana w'Imana. Hanyuma kagenda gushaka icyo kivuye, ni ikintu cy'ingenzi umukristo akwiriye kumenya mu buzima bwe. Ni umwana. Banza urekere ibindi, banza icyo gutekereza ibyo watekereza ngo se none ngo byagenze gutya. Iyo ni imitekerereze ya kamere. Ndore formule ya Kristo yongeye mu kiyagabanya. Yaravuze ngo uvutse ubwa kabiri, ubwo ni umwana w'Imana. Rero niba waravutse ubwa kabiri, uri umwana w'Imana. Icya kabiri rero ni intambara z'umwana w'Imana, cyangwa se ni intambara z'uwakijijwe, ni intambara z'uyu tumaze kuvuga. Umukristo ikintu cy'ingenzi akwiriye kumenya, turabana b'Imana. Yohana yarabihamije, Yesu arabihamya, intumwa zose nizo zavuze, ndetse no gupfa kwa Yesu no kuzuka kwe, yazutse kugira ngo tuba abana, titwongere kuba intumwa, titwongere kuba abakozi. No, yarapfuye kugira ngo tuba abana. Mu Baheburayo ho yakoze ikintu abantu bose mu rujijo, aravuga ngo nguwo ngo kuko umugabo cyangwa se kuko umubyeyi ngo ahuje amaraso n'umwana. Kuri abana ba Steve bahuje amaraso, bopima DNA buraho, ngo niko uwo nawe yabihuje natwe. Murumva ikintu Kristo yavuze? Murumva ubwo bushizi bw'amanga yatubwiye? Niki gituma dushidikanya batubwira amagambo ameze? Aravuga ngo kuko umubyeyi ahuza n'umwana we amaraso, ngo uwo nawe ngo niko yayahuje nawe. Ikintu cya kabiri natekereje ni intambara z'umukristo, cyangwa se ni intambara z'uyu tumaze kuvuga wavutse ubwa kabiri. Aba yinjiye mu isi y'intambara rero. Dushiriye cyanditswe wa
gatatu Yohana wa mbere ya Yohana wa mbere hariya ushaka sinsi komeza parafe naho gatatu umurongo wa gatatu komeza kabisa mwumve ijambo ry'Imana riravuga ngo umuntu wese umwiringira atyo arahumura akaba aboneye nka Kristo. Kandi ufite ibyo byiringiro muri we, kandi ufite ibyo byiringiro yuko yabaye umwana w'Imana muri we, yiboneza nk'uko uwaboneye, yiboneze kuko ngubu aboneye. Umuntu wese ukora icyaha abagomye, umuntu wese ukora icyaha abagomye. Nihanganiraho gatoya, uyu uhaye ubwibwa si umupagani. Uyu uhaye ubwibwa aha muri uru rwandiko rwa Yohana ntabwo ari umupagani, ni uwavutse ubwa kabiri. Noneho haravuga ngo umuntu wese ufite ibyo byiringiro bya Kristo, mwumvise ko yagize ibyiringiro, ni umwana rero wavutse ubwa kabiri, uhaye uwakiriye ni uhaye ubwibwa. Aravuga ngo agomba kwiboneza kuko uwo nguwo watuzaye nawe agize gute aboneye. Komeza hepfo wa muzi yuko uwo yerekaniwe gukuraho ibyaha kandi nta cyaha kimurimo. Muzi kuko intego y'uwo yerekaniwe gukuraho ibyaha kandi nta cyaha kimurimo. Komeza. Umuntu wese uguma muri we ntakora ibyaha. Umuntu wese ukora ibyaha ntiyamubonye kandi ntaramubona. Yego. Ntiyamubona. Ubu ni imibereho n'imyifato y'umuntu wakijijwe. Ushaka icyanditswe cyo kirimo Baroma igice cya 8 ni imyifato y'umwana w'Imana. Impamvu yatumye arangiza abanza kubabwira abo bari bo, ababwira wavutse ubwa kabiri uko yabaye. Arangiza hariya arababwira ngo ariko noneho gare ndora ubuzima bwanyu bukwiye kuba mu mwebwe ababisaba n'umuntu, mukwiriye kugenda mwiboneza kuko uwo nawe agize gute abone tugasa na Kristo. Reka mvuga aka kantu adushira cyanditswe kiri mu Baroma. Ikintu kizamije abantu benshi baravutse ubwa kabiri, ndabiha baravutse ubwa kabiri, ariko ikintu itorero ribuze ni iki cya kabiri, kumenya ko bakwiye kugenda biboneza. Bakwiye kugenda biboneza kuko uwo nawe abone. Noneho bavandimwe ndabahereza ibintu bifatika byoroshe no kumenya. Ese kuvuga ngo umuntu yabaye umwana w'Imana ntibikorerwa bikorerwa umuntu wese arutagira umunezero, ataza mu munezero muri we yahita. Twese tuza tunezerwa, ariko sara abatagira ingeso twese turazira. Muzi icyo turushaho ni uguhora twibona. Yego. Hano naje uhagaza kuriya abantu baza bakora amakosa ukagira ngo none ugatekereza kubera kutamenya, ugatekereza kuriya we byatungana, ariko n'umubesha gusa byagiye kumugaragara. Uriya impamvu usa tumwitaka iwe byaracitse ntiwamenye. Ariko na ni kumeze twese textuellement, imibiri ni imwe, irari ni rimwe. Icyo turushanwa gusa ni ukumenya ko turi mu ntambara iteka. Umukristo ubuzima bwiwe akwiye kubaho agenda yiboneza, agenda yireka, agenda yatura uko bwije n'uko bukeye. Yakubera bivuze haravuga ngo nicyo gituma umuntu nazozagirana n'undi amakonflikt akavuga n'imiryango. Umuntu iruka uraturira n'ibyaha byawe kugira ngo ukizwe,
gukizwa avuga ntabwo ari ukuvuka ubwa kabiri. Kuvuka ubwa kabiri ni rimwe ry'iteka, ariko abantu benshi baza bapfira aha ngaha mu mibereho, mu buzima bw'umubiri. niho abantu, ni naho hari ibanga ryo gukura ukaba wovamo umuntu muzima, cyangwa ukaba wovamo undi, cyangwa ukaba wowe igihigo, ndetse abantu ukaba ikigishwa paka. Abantu yarakijijwe, umupagani yarakijijwe, urabona, kandi koko yarakijijwe, ariko yabuze akantu ko guhora yitunganya muri we, ko gutahura yuko ari umwana w'Imana muri we, ngo ahore yiyeza iminsi yose, ahore yiyeza uko bwije n'uko bukeye kugira ngo atunganire. Niyo mpamvu yagezaga ahantu akababwira ngo bana bato, Petero akavuga ngo bana batoya, ntimukwiriye kugira iki, ngo iki ngiki mucongerewe iki, ngo iki nacyo mucongerewe iki, ngo iki nacyo mucongerewe iki, mugende muzamuka ikintu ku kindi. Buriya reka nkubwire, nta muntu ugira ingeso yamunaniye, kuriya ni ukwibeshya. Uzi ikintu wabuze, waneshejwe, wananiwe gutahura ko muri wewe ari intambara y'umukristo, intambara umukristo agwana nayo. Ntabwo ngo baturenganya baduteramo, no, oya, ntabwo ari byo. Intambara y'umukristo ibera muri njyewe indani, ni ukurwana na kamere yawe, ni ukurwana n'ibinanduza binsubiza mu bwoba bwo guhora mu Rwanda. Kandi ni umwana we, ariko ntitwibuke uyu baswe gutya, uyu uriya muri biriya bintu ninde? Ni umwana we. Urasanga muri we avuga ngo data we, n'ibyiringiro byiwe yananiwe aravuga ngo mwami Yesu, uwo muntu urabwita upfaga? No, ni umwana w'Imana, ariko wabaswe, waguye hasi, akenewe gutahura ibanga ryo kumenya ngo umuntu wese wazawe niyiboneze, ahora agendera mu buzima bwo kwezi uko bwije n'uko bukeye. Abaroma, haleluya. Abaroma twasomye Yohana, Abaroma ni igice cya 8:14. Ari kuri gatanu. Yego. 8:11. Abaroma 6:11. Utangira ku 14. Abaroma 6:11. Nk'uko Pawulo yabivuze, kandi uru rwandiko rw'Abaroma Pawulo yageze ku kintu cyo kuvuga ngo turi abana, twarakijijwe ku buntu bwa Kristo. Akora igitangaza, yerurira buri wese mu buryo abyumva pe. Arangize agera mu gice cya 6 ababwira y'amakuru. Igice cya 6:11. Yaniho. Aba ariko namwe mwiyumva ko mwapfuye ku byaha. Aba ariko namwe mwiyumva ko mwapfuye ku byaha. Tubanza twibukanya kakara. Aba babwira ibi ni abapagani. Oya, ni abakristo. Ese birashoboka ko mu bakristo bashobora kuba ibyaha? Yego. Twambaye umubiri, turi abakristo, icyo ducunga. Ariko aba bakristo nibo babwirwaga aya magambo. Aba ariko namwe mwumva ko mwapfuye ku byaha. Yego, komeza hepfo. Ngo mwumvire, reka dusome hano. Ya, ufite somi Bibiliya yera wa. Yambiyo kirashaka. 6:11 kandi ube ntusomamo harehare. Steve soma wa soma. 6:11 Abaroma 6:11. Aravuga ngo aba ariko namwe mwiyumvamo mwapfuye ku byaha. Aba ariko namwe mwiyumvamo ko mwiyumve muri mwe
Kristo Yesu. mukaba muriho ku Mana mwiyumve ko urumva ko ari ikintu cyo kwiyumva, si ibintu biri direct ariko ni ibintu zo kwiyumva, ni imitekerereze yiyumva ko turi ku Mana. Hallelujah. Noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa. Noneho rero mwumve, Bwana asifiwe. Nimwumve noneho rero timukimike ibyaha. Dusobanurire ijambo mu Kinyarwanda. Mwumvire ibyo irarikira. Nihangana se bagaruka. Dusobanurire ijambo mu Kinyarwanda. Noneho timukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa. Kwimika ni ukubata. Umuntu wimye niko kuvuga ngo umwami yimye muri mwe, urumva ni mutawara mutwara. Noneho timugatawaringe n'ibyaha bikabatawara, tibikababemo burundu. Mu yandi magambo tibikababemo, timukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa. Noneho ntimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa, ngo mwumvire ibyo irarikira, kandi ntimuhe ibyaha ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranira. Komeza kabisa. Ahubwo mwitange mwihe Imana nk'abazuki. Ahubwo mwihe Imana nk'abazuki bavandimwe. N'ingingo zanyu muzihe Imana kuba intwaro zo gukiranira. N'ingingo zanyu muziheze Imana ngo zibe intwaro zo gukiranira. 14. Ibyaha ntibikabategeke kuko mudatwarwa n'amategeko. Ntimukimike, noneho ibyaha ntibikabategeke. Donc igikomeye ni ukwimika, ni uguhora, ni ugutegeka, ni ukuyobora. Ntibikayobora abakristo, Ahubwo mutwarwa n'ubuntu. ahubwo mutwarwa n'ubuntu bwa Kristo. Si Imana yamwishe kwezi uzi gusoma Ikinyarwanda tubona umusore wa kabiri. Bwana asifiwe. We asifiwe Jehova. Yego. Ndore intambara umukristo agomba kurwana. Abategerejwe ngo tuzokubitwa, abategereje ngo tuzotumwa hanze barava. Ntibazi ko intambara yatangiye kera. Kristo gusa tumenyesheje ko turi abana. Wa munsi twinjiye mu rugamba. Bwana asifiwe. Urugamba rwacu nurwo guhora turwana, duharanira gusa na Kristo, twimura ibyaha bitwizingiraho vuba. Ni ukuvuga ngo umukristo ahora ku rugamba rwo kurwana muri n'ibyaha. Ni urwo rugamba umukristo ari. Reka ndangirize kuri aka kantu rero k'itorero ngako. Iyo twitwa itorero bavandimwe, mukabona turi abakristo, tukabona dufite umushumba wacu ahangaha, nta kindi Pasiteri Byishimo Etienne atumariye keretse kumenya ko inshingano ze inshingano ze gusa ni ukumenya ko aba bakristo ayobora uhereye kuri ejo wayobwiriza tukagera iriya turi ku rugamba. Yamara kumenya gutyo, ugize akantu kamugarutseho ubugira kabiri kamuhamagara. Ikintu cya mbere agomba gusengera umukristo. Ikintu cya kabiri agomba kumenya inama mugiye no kumugira inshuti. Ikintu cya gatatu ni ugusomera hamwe ijambo ry'Imana bakareba ko babigisha. Nizo nshingano z'umupasiteri. Kuko umukristo wese ari ku rugamba. Urugamba dufite si ubw'ibiri, ni ubwa conflict, ni ubw'intambara yo kurwana natwe ubwacu. Niza nkunda igitabo cy'umugenzi. Buriya igitabo cy'umugenzi kicyavugaga ngo mu isayo gahinda gasaze ngo ni ahantu. Oya, ni mukirisitu murije, wabaye murije we waje murije, arangize amenya ko agiye kurimba uyu mubiri, atangira guhunga muri we, apana ngo aributse n'amakuru, no,
ni muri we, yirukanga muri we. Ni ikiroto ariko aro mukristo ariyukanga agera ahantu arananirwa hagoye muri we, mu ngeso arasaya muri we, ananirwa kuzivanamo, ariko ararwana kugeza zivuye muri we. Ntabwo ari ikintu cyamwirukankaga ngo agera ku musaraba ngo arawubona ngo nguyu kuriya filime imeze. No, ni muri wewe. Ni intambara y'umukristo nguko urugamba rwawe. Aho niho tuzotsinda tukambika ubwiza burenze nguko urugamba abamarayika batarwana bizabatangaza umugeni wa Kristo. Umveni natetse amashyiwa. Asifiwe lile. Nguko umugeni wa Kristo. Kristo azatangana. Nuwabashije guhangana n'umuntu we. Nuwahagaze neza mwizamu muri we. Agatinya ikindi cyose cyose. Akananizwa nawe. Ukunaniza si uwo hanze wewe. Niyo ntambara y'umukristo. Po yabwiraga abantu akababwira ngo nyamara muramenye isaha timukazinike. Tiyavugaga ngo timukabikora. None se abavandimwe ko tuza tugera hano tukigira abantu ukambwira ngo none turabamarayika bavuye mu ijuru. None uko kumuzobira ngo sinzoshwa n'umugore. Muzinzira se. Twatangiye akiyasha kurira indege kugeza n'ubu nyine turakomeje. Ariko kimwe cyo kitagomba kubaho nuko urugamba tugomba kurangiza tukamenya ko tubikirana kandi tukaba tuzana kugira ngo turabamarayika bavuye. Ababishoboye ni abazi kubikirana. Ababishoboye ni abazi kubikirana. Naho uwibesha ngo yamubwire kuba abantu beza ni ukubeshana. Kuko n'urugamba umukristo wese afite muri we. Ninde mwiza? Ninde mwiza? Ishiza gusa nico twahawe. Nuko twabwiwe ngo turabana b'Imana turabyakira mu mitima. Ahasigaye nukugenda dushushanywa mu bwiza. Ibinaniranye pasiteri niyo mpamvu yicaye hanga. Niyo mpamvu arahanga. Tukamuhamagara tukamubwira ngo uzagenze gutya nabo. Paul ntimubizi ko Paul agaza akavuga ngo ariko bavandimwe ahayabwira abakorinto akababwira ngo ariko bavandimwe igice abakorinto bakabiri akababwira ngo ariko bavandimwe ngo mwabuze ubwenge mu mitorero muri mwebwe ngo habuze umuntu muzima ngo mukemure impaka ngo mwagiye mwicara hasi imanza zanyu mukazerereza mu itorero ngo mukareka kuzisohora hanze ku bantu bataramenya Kristo bakamenya imibereho yanyu. Yari akabwira abandi ngo se ntimuzi ko muri mwebwe hijiyemo abantu bihishwa ngo baje gutaka umudendezo wanyu baboneka icyo bagenda bavuga ngo Fideli nawe na Nyamusa zacu. Yes, Pawulo arabivuga ngo ariko mwicaye muri mwebwe ngo namwe harimo abafite ubwenge ngo bashobora kwicara hasi ngo bagakemuka ngo zihagate mu itorero ry'Imana. Turi ku rugamba. Urugamba turimo ni urwo kurwana natwe ubwacu. Ngiye kurangiza icya gatatu navuze ngo ibintu bitatu by'ingenzi umukristo akwiriye kumenya. Sinzarigarukaho wenda ubundi kubera ko niyo mpamvu nagiye gukora samari kugira ngo ariko byose uko bitatu bikore. Ibintu bitatu by'ingenzi umukristo akwiriye kumenya. Icya mbere ukwiye kumenya identite yawe. Icya kabiri ukwiye kumenya ubuzima turimo bwo kora twese urugamba intambara umukristo akwiye kumenya iyo ari yo yose. Nubonaga utsikamyeho gatoya timugakubitire mu mutwe. Oya pastor nubona umuntu uzacitse hariya zagenze ukundi bavandimwe timugatoka ibanga. Oya muzomubwire kuko turi mu rugendo mumureke mumufata ukuboko dukomezanye urugendo. Hari igihe umuntu azashika mu kabande kandi uko nukuri. Hari igihe umuntu azashika mu kabande kamwe amaze ukahatinda kabisa. Ariko kuhatinda si ukuhari. Uko nukuri kuzima. Ukamugatindamo kakagukubita ugahura n'ibikuta kuhivana. Bikaba ngombwa ko
itorero rizamura amajwi tukavuga ngo data tukweretse na bene data iyo dusengera itorero kujya pasiteri aba yayivuga aba yavuga ngo reba ndabashima wakamina karamunaniye kamunaniye ariko amaherezo ukabona ndazamutse n'uwarebye umusoro ndagatutse iyo umuntu rero agatutse titugomba gukubita umukristo oya rwose titugomba gukubitira mu mutwe ngo muzika kwa nyanaka byaracitse ngo muzi nyanaka izasigaye abamo oya ravande ni ku rugamba kararasana kanya kararwana ntabwo aryana amaherezo kuko ari umwana w'Imana niyiyambaza data agasenga azatsinda. Hanyuma ndangirize kuri iki kintu cya gatatu, imirimo umukristo akwiriye gukora. Identite y'umukristo, ubuzima umukristo akwiye kuba mu buntu bw'intambara kuzageza apfuye. Muzi kuko na Pawulo yabivuze, aravuga ngo igihe umuntu akiri mwese ngo asa n'ufashe igihe ku urugamba yavugaga abavandimwe ntabwo ari hanze ngo Pawulo yahuye n'abantu ngo baramuta oya wowe tuzohura nabo, ariko iri mu mutima wawe biragushoboye. Rero uyu mukristo wakijijwe turwana dukora dusome ibyanditswe rero ya tugende mu byahishuwe ibyahishuwe 14 kuri 13 ibyahishuwe kuri 14 ya kuri 13 ibyahishuwe Yohana haravuga ngo numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira riti andika uti uhereye none hahirwa bapfa bapfira mu mwami wabo. Umwuka nawe arikiriza ngo ye baruhuke imihati yabo kuko imirimo yabo ijanye nabo ibakurikiye. Amen. Gumana none aho ngaho waturebere 19 kuri 13 ndangiza amasaha yanjye yangiye rwose. 19 kuri 13 haravuga ngo yambaye umwenda wimitswe mu maraso, yambaye umwenda wimitswe mu maraso, wimitswe mu maraso, kandi yitwa jambo ry'Imana. ingabo zo mu ijuru ziramukurikira zihetswe n'amafarashi y'imyeru yambaye imyenda y'ibitare myiza. Amen. Akomereza nanone mu byahishuwe 22 12. Dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibyo yakoze. Ni jewe Alpha na Omega tekeraho Imana mwijuru. Ubu buzima nibwo umukristo akwiye kurwana abamo akora imirimo y'abera wujuje kiriya cya mbere ukaba umwana w'Imana, ariko ntunyure muri izi ntambara ntunakora iyi mirimo, ni ukuvuga ngo uba ugiye kwica kiriya cya kabiri. Ariko icya mbere cyo ni rimwe ry'iteka, ariko iyi mirimo niyo umwuka aza yikiriza akavuga ngo ye baruhuke imihate yabo ngo kuko imirimo ibakurikiye. Urubanza datazaca nubwo guhemba abarwanya intambara barangiza bakayikoreramo imirimo. Iyi mirimo simbonye umwanya wo kuyivugaho, ariko ningaruka wenda tuzoyivugaho. Nshuti bavandimwe, nshuti zanjye nkunda cyane, turabana b'Imana. Ikindi kigira kabiri, turi ku rugamba rw'uyu mubiri. Nubwo dusitara, nubwo bigenda gute, ariko turi ku rugamba. Pawulo yaravuze, aravuga ngo nubwo umuntu yasitara kangahe ngo ariko yokongera kandi akavyuka. Rero icy'ingenzi gikomeye si ugusitara, ahubwo icy'ingenzi gikomeye ni uguheranwa, ni ukubatwa, ni uguhora muri ubwo bushake bw'ibyaha. Reka tuve hasi biradusenga.